Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ubushize Brown yanjyanye cyane, uyu munsi ndabizi ararara mu kazi, ariko nanjye kampamagara icyana cyanjye kiri mu ntara mbe nyitegere cyiza, ndebe nimero yacyo. Nayibonye. Allo, allo baby, uyu munsi se wansuye ko ndi burare mu rugo njyenyine? Wangera Kigali nka ryari se ngo numve? Itike nangahe? Ni 500. 500 ni makeya. We jya ku cyapa ufate imodoka utuma nimero y'umushoferi, ubundi nyimwishyure. Bajye babibwira. Aha, imodoka wayifashe se? Niwe nugira Nyabugogo umbwire, ndahita nkohereza umumotari nyine arahita akuzana mu rugo, nta kibazo. Mwakiriza agaki se uyu munsi? Primus nka tubiri? Okay, aho nta kibazo. Njye ndi kumva narambiwe se, ubushira ari he koko? Igihe nahereye mpagaze hano, Mana yanjye we, ndumva ndambiwe pe. Se ubu yaje kuntora ko ndana ahantu nari ngiye mpayobewe? Kanze muhamagare. Uri hehe? Uri mu rugo? Nese ko wambeshye, nageze aho wowe wambwiye nakubuze. Shasheri, narambiwe pe. Njye ndi kumva ngiye kwisubirira inyuma, kandi nta n'itike nsubiza no mu cyaro, kandi wari kuyimpa wabangutse, kandi ndi kumva nanagushegeye, ndumva ari ibisazi tu. Banguka pe, ngirira vuba kuko ndarushye. Bimeze bite se mwana? Ni sawa chérie. Ariko usigaye warabyibushye. Wapi, ntabwo nabyibushye. Reba kumeruka nta mabuna afite. Niko kantu hose wuzuye. Ah, nta kigenda, wapi. Mu Mutara Mani. se iwanyu mu Mutara muraturusha iki? Ni izuba ryinshi ryenda kutwica nyine. Kandi barambwiye ko haba amata cyane. Wapa, amata ntayo, njye subizi ko ntanywa amata, yarananiye. Umeze ute? Ameze neza baby. Ntaye mukumbuye, Mana yanjye, maze iminsi ntakubona, nakurotaga, numvaga nshaka kukubona, ndakubonye. Nawe nari ngukumbuye pe, uzi ko nawe nakurotaga. Bihorere. Ah, baby. Nararaga Wazanye naraga n'ibitama. nkurota, maze siko maze iminsi Ahantu hose nsinzira warabyibushye. nkurota. Oya, ntabwo nabyibushye. Reba Izuba se n'icyaro, n'amanyashi, wapi, reba wapi ahantu hose pe. warabyibushye ahantu Ntabwo hose. nigeze mbyibuha. Ntabwo nabyibushye pe. Noneho uyu munsi nararana inkweto ahari pe, nakubeshya. Ntabwo wabinkora, uri kumbeshya. Dore uko umuzi nari nkufite. Urimo urambeshya. Basi ongera umuhobere basi. Rero two gutinda, reka tugende, ni karibu twigire mu rugo. Saa nta bijya imbere unyobore kuko ntahazi. We're a couple. You are joking. Yes, couple of friends. Ahantu usigaye wahahindutse. Njye ndi kubona ahantu harahindutse pe, mu tubati waraguze, ndabona inkweto waraguze nshyashya n'urukambura ubuntu bw'ubudabodaboda na gaze. Chéri, wateye imbere pe, na gaze usigaye ucana kuri gaze. Bébé pe, ni kuvuga pe, nateye imbere pe. Ese ubutakwaje hano harimo akavuyo ati nara pe, naguze na radiyo flat, ibintu byose nabiguze pe. Nyine ubushize ko ntari narakennye, nyine nta kintu cyose mfite, ako naboneye udufaranga nawe kamaze ngo ibikoresho byangombwa byose. Ah chéri, urabeshya. Izo televiziyo se na za firigo ko ntari kuzireba hano, ziri hehe? Wowe uracyavuga. Birahari, wowe injira mu cyumba urebe. Nanga firigo gacometse, televiziyo ntirebera match z'Uburayi, ibintu byose nta kibazo. Ah chéri, ni ukuri ko Imana atunguwe pe. Biriya bintu byose wabiguze aho umaze kugendera? Ese sha, warakoze pe, muhobera no kuri chéri, ntabwo nari nzi ko ibyo bitekerezo wabigira. Sha, biriya byose nyine nibya ntarebe, ndavuga ati reka ubutaha chéri naza azasanga hari ikintu cyahindutseho. Yego chéri, sha, ni ukuri pe, nahise ngukunda kuko nagukundaga rwiyongera. Bébé, koko se? Yes. Yego. Ni ukuri pe. Ntabwo ari byandi byawe? Oya, ariko subizi na cya gitipe cyajyaga kimbeshya kimpa udufaranga maze nta nubwo kikimpa, kandi narakohererezaga, urabizi. Bébé, oya, urambeshya, muracyari kumwe. Wapi, ntabwo nkubeshya, subizi ko nkubwiza ukuri, hari icyanjye utazi, ntabwo nkubeshya pe chéri, ntabwo Ako bébé. nabikora. Utuntu wampishaga. Ni utuhe se? Bwari wa mutipe, ntabwo wambwira ngo ntabwo mukiri kumwe. Wapi, twarashwanye kera, maze iwacu baramwangaga, subizi se, mu cyaro baramfuhiraga, nyine nashatse kuzana ibintu ntazi, baramukubita. Kagira inkuru. Baranamufunze maze. Agira inkuru rero gute? Baramufunze tu. Yazize iki se kandi? Nese nyine ko yashaka kumfata ku ngufu, kandi ubizi ko ariwe nari kuzaha ubusugi bwanjye. Bébé, ziko twahugiye mu kuganira, ninakwakire. Yingo chéri, icyaka kirananyishe, ntamuhaye icyo kunywa. Fora rero ngiye kuguha gake. Se ni agafora kambwira. Ngiye kuguha ka n'iwanyu mukunda. Yingo sha, ugize neza chéri, reka n'ubundi niwe wanjye narabuze kuva na kera chéri. Maze ngiye kukuzanira ka kantu mukunda iwanyu mu Mutara. Kanzanire se chéri, ahubwo uri gutinda, noneho n'icyaka kiranyishe, naje n'ivumbi, uzi noneho imodoka twageze mu nzira idupfiraho n'inzara n'iki byose, ariko banza nk'icyo kunywa ntacyo. Eh, mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ah, game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnala ulioingia. Mama yangu. Bébé, reka tuye kwiryamira nca, ndarababwije pe. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ah, game ishaisha hii. Ndabona karido neza. Ulioingia. Irimo ibitwinjira. My lord, I wonder. Eh? I wonder.